Muraho neza nongeye kubasuhuza uyu nguyu ni Nahimana Clemence muvugana cyangwa se abamenyereye muri filime zitandukanye ni Feruje muri komedi cyangwa Mama Alphonsine muri filime umuturanyi cyangwa se Fefe muri filime yitwa Umwari. Mbaza rero mungarutse gukora iki mfite utuntu nshaka ko tuganira ariko bihereye nanone ku bibazo abantu bakomeje kumbaza mperutse gukora live mwarayibonye iri no kuri YouTube channel iyi ngiyi ariko hari abantu bakomeje kumbaza haba inbox kuri Instagram ndetse no kuri WhatsApp bambajije rero kuri event zagiye ziba muri Shenge series abatayizi ni filime turi gukora muri iyi minsi ni filime nziza niba utaratangira kuyireba nagushishikariza gutangira kuyireba kuko harimo inyigisho kandi ni story iryoshye wakwifuza kureba ntekereza ko gutangira no kuyireba byakuryohera kuko wazirebera icyarimwe zose kurusha uko wagenda ureba utegerezamo rero ni byiza ko ujya kukayireba rero abantu bakomeje kugaruka nanone kuri cya kintu twaganiriyeho muri live kigaruka ku kuba Shenye nk'umukarakta ufite imbaraga z'Imana atarasengeye umwana wa Benga garuke ndagira ngo mbibutse ko mu buzima busanzwe tubamo ntabwo buri gihe Imana iyo tugisabye ikintu itigikora kuko tugishaka cyane kuko imitima yacu yahiye yatokombeye tukumva yuko nyine dushobora gutwaza Imana ubwoba niba ariko navuga ni ukuvuga ngo ni nayo mpamvu mu buzima usanga abantu benshi barwara igihe kikagera nyine agataha Imana ikamuhamagara akagenda kandi ugasanga sometimes cyangwa se rimwe na rimwe umuryango we uba wamusengeye wakoze ibishoboka byose ariko bikanga mbibukije iyi story itumye nkora iyi video ni story ya Jacob n'umugore we Bea baherutse gupfusha umwana kubera ko umugabo yagiye mu bapfumu akamutambaho igitambo mu by'ukuri ntabwo imbaraga z'Imana zikwiriye gutsindwa n'iza Satani icyo cyo ntabwo gikwiriye ariko no mu buzima busanzwe tuzi abantu barogwa bagapfa tuzi abantu bakoreshwa bagirwaho ingaruka n'imyuka mibi bagapfa rero n'ubuzima rero filime nayo igaruka ku buzima ntabwo ikintu cyose gihita kiba nk'amaji ngo uhite uvuga ngo iki ngiki kirakunze kubera iyi mpamvu rero kubera ko umwana wa Bea yapfuye hari abantu bongeye kumbaza ngo mbese ni iki gishobora gutuma umuntu asenga Imana igaceceka cyangwa ikamwihorera rero nabateguriye ibintu bitanu bishobora gutuma Imana ikumva wasenze yes ariko igatinda kugusubiza icyo bita silence cyangwa se gutuza kw'Imana ugasenga ukongera ugasenga buri muntu wese uri kureba iyi video ndabizi ko hari igihe wageze niba uri umukristo ugasenga ariko Imana igasa naho ikwihoreye uko guceceka kw'Imana rero biterwa n'iki ikintu cya mbere nzi gishobora gutuma usenga Imana igaceceka kandi ari Imana ishoboye byose ari Imana nyiri ibihe ari Imana ikora ibishoboka byose ni uko akenshi ibikora kugira ngo irebe ukwizera kwacu uko kungana ukwizera kwawe ese kubasha kukunyuza muri ibyo bihe ese niba ufite umwana umwe agapfa ese uyigumaho cyangwa uyivaho ese niba wari utegereje akazi wari uzi ko ubuzima bugiye guhinduka ukabona karanze cyangwa niba wari ukariho kakavaho ese ubasha kwihanganira icyo kintu Imana ishobora kukunyuza muri uko guceceka warasenze yesu wakoze ibishoboka ariko igaceceka kugira ngo irebe ukwihangana kwawe ubundi kugeze hehe kuri ku kihe kigero rero icyo ni kimwe mu bintu bishobora kuba bigatuma usenga ushaka gusubizwa ariko Imana ikanyuzamo agaheko gutuza kugira ngo irebe ukwizera kwawe ese ubundi kungana iki ese ubundi wabasha kwihanganira uguceceka kwayo icyo ni kimwe ikindi kintu rero gishobora gutuma habaho gusenga Imana igasa naho iguha agaheko kukwihorera ni uko
ishobora kubikora kugira ngo igutegure kwakira indi migisha irenzeho. Kwakira imigisha irenzeho bisaba gutegura umutima wawe, bisaba nk'uko umubyeyi yitegura kubyara agategereza amezi 9 kugira ngo yakire umwana mu biganza bye. Ni nako iyo Imana iri kugutegurira umugisha udasanzwe, rimwe na rimwe ishobora kuguha agahe ko gutuza no gutegereza, ugasenga uvuga uti ejo bizacamo, ejo bundi, icyumweru kigashira, ukwezi ndetse n'umwaka. Ariko nyuma y'ibyo bihe ukazaza gusanga Imana yaraguteguriraga ikindi kintu cyiza kiryoshye cyangwa kiruseho. Rero Imana ishobora gutuza no guceceka mu gihe irimo kugutegurira indi migisha irenze iyo wari ufite. Ese turabyemeranya? Shyira muri comment umbwire niba nawe iki ngiki ari kucyumva. Njyewe niko nyumva, kandi mu by'ukuri numva ariko bikwiye kugenda, byanga bikunda Imana irihariye, n'Imana isubiza, n'Imana ikora, ariko ifite uko itwaramo isi. Niyo muremyi, niyo twizera, rero ifite uko itwara ibintu byayo. Nta kintu na kimwe wewe wakora ngo uyishyireho pressure. Nicyo kintu wenda dukwiriye no kumva, ntabwo ushobora gushyiraho pressure ku Mana. Imana ni Imana ibihe byose, sibyo? Babiri ukibazaga rero ko iyo ari Feruje, ni Feruje na Shenge bose barakubiye, na Mama Alfonsina na Fefe bose barimo. Don't worry, reka twikomereze rero. Reka twikomereze ku cya gatatu. Tumaze kubona bibiri, Imana ishobora kugerageza ukwizera kwawe ngo irebe uko kungana, ishobora kuba iri kugutegura ngo ikugeze ku wundi mugisha urenzeho. Icya gatatu rero nuko Imana ishobora kubikora ngo igutoze kugendera ku gihe cyayo. Iki kigora abakristo benshi, kubera iki? Ni ukuvuga ngo Imana ubwayo, Imana dusenga, Imana dukunda, tuzi neza ko nkanjye namenyereye ko Imana rimwe na rimwe intetesha, nayisaba ikintu igahita ikimpa ntarananirwa cyane. Ariko Imana itoza abantu kugendera kuri timing yayo, igihe cyayo, igihe gikwiriye, ikakwigisha nk'umukristo gutegereza ku gahe, kugira ngo umenye yuko wowe nta bushobozi ufite bwo kubwira Imana ngo Mana gira vuba vuba, ndabishaka vuba vuba kandi ndagutegetse. Imana rero ishobora kuguha agahe ko gutegereza, kubera ko yahisemo ko wiga, ko ariyo mugenga wa byose, ko ariyo igena byose, ko ariyo kandi igena igihe. Niyo nyir'ibihe, niyo ivuga ngo umwana wanjye noneho namuteguye mu mutima bimeze neza, mind bimeze neza, reka muhe icyo yansabye. Rero ntukarambirwe, ntusenga, ujye ukomeza utegereze igihe gikwiriye cy'Imana. Ubwo tumaze kubona bitatu, kandi rero Imana ishobora kubikora, ukayisenga igasa naho icecetse, kubera ko irashaka kugufasha gukura mu buryo bw'umwuka. Ni ukuvuga ngo iki cyo gukura mu buryo bw'umwuka nacyo urumva tugira akagesa abakristo, nari maze kubivugaho, ugasanga turashaka gushyiraho Imana pressure. Imana ntabwo ishyirwaho pressure. Urayisenga ugategereza, urayizera ugategereza, ukayemera ugategereza, igihe cyayo cyagera ukazabona bya bindi yashakaga, wifuzaga, irabiguhaye kandi ku gihe cyayo. Rero Imana rimwe na rimwe ibishaka kugira ngo igukuze mu buryo bw'umwuka, uze ku kigero runaka ugere ku kindi, kuko udakuze mu buryo bw'umwuka gukwizera kwawe kuzamuke, hari igihe ushobora kubona ibyo wasabye ukayibagirwa. Icyanyuma rero ari nacyo tugiye gusorezaho, ni uko uguhamagarirwa kwizera Imana biruseho, bigenda byuzuzanya. Niyo mpamvu muri guse naho mwumva bisa naho bisa, ariko ishobora kubikora. Imana ishobora gutuza ukayisenga igaceceka, ishaka ko wongera kwizera biruseho, kwizera ugafata umwanya, kuko hari bitari mu biganza byawe. Niba tuvuge ukeneye, reka tugaruke kubona urubyaro. Niba tuvuge ukeneye kubona urubyaro, yo ikaguha agahe ko gutegereza, kuko utabyiha, kuko utabijya, kuko nyine ikakwereka ko iyo ubwayo ukwiriye kuyizera ukabishyira mu biganza byayo. Katuvuga igihe ufite umwana akagucika, ni ibyo ni nabyo byabaye kuri Beya.
yari umubyeyi ukunda umwana we yarasenze imyaka ine irashira atarabyara aratwita mu gihe akenjoye ngo akiryohewe umwana we yari ageze mu mwaka n'amezi makeya cyane umwana ari kwiga kuvuga umwana aragiye ibyo byose rero byabaye kubera ko Imana ishobora kuba iri gutegura Bea ngo abashe kwiyizera ntiyiringire ibyo yamuhaye gusa ahubwo abashe kwiyizera ku kigero cyiza rero ibyo nibyo nari nabateguriye uyu munsi abambajije impamvu uriya mwana yapfuye bakabigarukaho kuko ishegi wowe kutuzi gufite imbaraga kuko utamusengeye ntabwo ibintu byose dusengera no mu buzima busanzwe tubibona igihe kiragera rimwe na rimwe bikaducika bikatunanira igihe kiragera abarwayi bacu twifuza ko bakira indwara bikanga bikagenda nubwo Imana ikiza indwara ariko hari aho bigera igihe yo ari kwibishaka ikamutwara ukamubura rero ntimukomeze kurakarira shenge ahubwo reka mbahamagarire gukomeza kwizera Imana Imana ishobora byose Imana ikora Imana ihambaye kugira ngo niyo twaba dufite icyo tuyitegerejeho igihe itarasubiza dukomeze tuyizere kandi tumenye ko nyuma yo gutegereza no kwizera Imana haba hari indi migisha ndabashimiye rero nzongera mbahe indi video vuba cyane ivuga ku rukundo urukundo ni iki kuki urukundo ari rwiza kuki ruryoshye icyo kintu murumva kitaryoshye koko kukivugaho reka nzagaruke ku rukundo rero nko nzabavuga ku nkuru ya Alex na Kevin kuki Alex yababariye Kevin ubundi kuki atamwirukanye kuki yamugariye bari abantu bafite inkuru y'urukundo iryoshye rero reka tuzagaruke tuganira ku kitwa urukundo urukundo ni iki ese murifuza ko nzajya bakorera live cyangwa murifuza ko nzabakorera video nka gutya nkayishyiraho mukayireba murakoze rero batarare bashenge series muyirebe mutubwire uko mubona inkuru tubwire ibyo twongeramo mbese reka tube umuryango iyi nkuru yacu turyoherwe nayo ndacyabakunda cyane uruhare rwanyu ndarubona share zanyu ndazibona comment zanyu ndazibona n'ukuri Imana yo mu ijuru igibaha umugisha kandi icyo musaba Imana igikibaha ndabakunda amahoro y'Imana nabane namwe mwari kumwe na Nahimana Clemence Feruje Mama Alfonsina Shenge Fefe bye ciao ciao God bless you so much.